Yambaye. Bari babana. Biradusebya Ntabwo buriya. murindira kurwara muriyahura. Baradusebya. Baby, ikunda. Baradusebya. Bwira. Wegeranye abahungu. Reba wa wundi. Bagabo muriyahuye. Batwereke abahungu, batwereke abahungu. Ayiseye. Wahe? Umubebi yambaye. Barakunyuzemo. Yego, wakwihangana. Uzi uburyohe bwa biriya bintu? Uzi uburyohe bwa biriya bintu? Nza mu modoka, ndabwira uyu nguyu uti umucungure reka adahindukira. Kuki arebye? Akareba mu Abantu bakugira Arebye abantu kuki atari njye, kuki atari atarebye? Abantu bakunyura akugirira irari. Nta muhungu aba yamugiriye irari, nta muhungu aba yamugiriye irari. Mwebwe njye hari umugabo nzi ubwe yaciye ku musazi, ku musinzi wa wundi wanayumva wanayikorewe bya mfura mbi. Ku manywa y'ihanga aramutuka, ariko nijoro aramusanga ajya kubisorezaho. Oya, rero Azanyura ku njyewe unanutse andebe, anyure ku yamurebe, anyure ku musazi avuge ati kiriya kisazi niko Aha, cyasaze, reka ngutere gifite kimwe. ibibuno binini bimeze neza. Atabonana n'umuntu. Oya, Baby, reka. Ayiseye. Wahe? Umubebi yambaye. Yego, wakwihangana. Uzi uburyohe bwa biriya bintu? Uzi uburyohe bwa biriya bintu? Ntabwo umukobwa ntabwo yakihangana. Waragusarishije, warahuye n'umuntu ubikubita, warahuye n'umuntu ubikora fresh, yego ye. Oya. Koza wahuye n'ibyage ritabizi, rikagira ntibikunde, ntibirangire shawa. Oya. Wakihangana. Abagabo bagira, ariko n'abagore bararigira. Ntabwo Nabo bararigira, nawe uzi nawe. Mani Nta ntabwo mugabo utagira. Abagabo muraka. Abagabo ntarari kugira. Bakabya. Ati gute? Abagabo turihangana, umugabo Ayiwe, ayiwe. Erega, Yewe. Ayiwe. Umugabo umuco wo gutya ugahita ubona. Si tunyuze ku modoka hari irimo. Urahagaze? Niwe wanjye. Namuhaye urugero, tunyuze ku Iki aba ari modoka ikiraya. irimo umubebi mwiza hariya. Hari umugabo w'indaya. Babwire naba ariko n'umugabo, buriya abagabo bagira, ariko bakagira n'aho bigarukira. Namwe murarigira abasore. Ntabwo Uzi wamucika. umugore wagize irari. Twebwe twamara ukwezi. Ayiwe. Ukwezi kuwe, ukwezi kwi. Ukwezi. Ko na ya minsi yanyu ijya gushira mwagize. Oya we, oya. Inshwi. Wari ugiye kumuha urugero, muha urugero, muha Najya urugero. kurumuhereza. Data muhaye urugero. Duciye ahantu. Uriya muntu tunyuzeho urimo ufite umubebi mwiza mu modoka, ndabwira uyu nguyu uti umucungure reka adahindukira. Kuki arebye? Akareba mu Abantu bakugira Arebye abantu kuki atari njye, kuki atari atarebye? Abantu bakunyura, abantu bakunyura, abantu bakunyuraho bavuza induru, abantu bakunyuraho bavuza induru n'abakureba. Kuki udatekereza Abantu ko bakunyuraho ari kureba bavuza twebwe induru. abahungu? Yireberaga twe abahungu, si twari kumwe n'uyu n'uyu. Okay, hindukira turebe, hindukira turebe ibyo yarebaga. Tubigaruke, ni abahungu bakunda abahungu bagenzi babo. Si nk'ibyo byose nabo akugirira irari. Nta muhungu aba yamugiriye irari, nta muhungu aba yamugiriye irari, nta muhungu aba yamugiriye Irari se? Irari mu buryo Ariko- bw'cyangwa ubundi, nawe urabizi, nawe Abagabo uragira. Abagabo nta rari Wiburanya. bagira, urumva? Abagabo ni bamwe namwe bagira irari, urumva? Abandi bo ni ibyo baba bigira cyangwa barabaroze. Erega Hari umugabo n'abo washatse. byakoronije, hari n'abo byakoronije, hari n'abo byakoronije. Warungurutse. Warungurutse. Yego. Ahubwo umukobwa wagiye hanze akumva ibintu byo Agenda. hanze ntabwo yagaruka, ariko umugabo akamutekera isombe y'iki? Ni isombe nyine, nimwe muziteka, nimwe mwebwe se muziteka. muziteka. Nimwe muziteka kugira ngo Ujya ahagume. kuzirya. Umugore wakugaburiye isombe Mani biba nese birangiye. Biba birangiye. Oya, ari umugabo warungurutse n'umugore warungurutse, Uravuze ngo ninde ntujye wigarura? isombe se? Umugabo ntabwo uzi ko uramukoraho gutya. Uravuze. Erega Ariko buriya umugore azana. Umugabo niyo yaciye ku ruhande ntaribi, ariko umugore mwibuke waciye yuko umugore hanze. byibura wenda umugabo Waciye umugabo w'inyuma ntabwo aba azagaruka, aba agiye. Wapi. Biba birangiye. Aragaruka, chéri. Yayumvishe yo hanze, ndavuga Kandi ni na bibi cyane. Inote zo hanze yazumvishe uko bimeze, noneho agakubita na wa mugabo utazi ayiwewe mana yanjye. Erega Ntabwo yagaruka, ahubwo noneho icyo akora Nta mugabo. araza akajya kurira inote, akagenda akazana uwo muntu akamugirira, akakurira inote, akajya ahandi bakagira akakurira, bikarangira uko. Ariko umugabo washatse Umugabo aba wagiye yashatse, hanze, biba byarangiye. iyo ashatse aragaruka ntare. Umugabo Umugabo washatse. iyo yabibonye biriya biri mu rugo yatanze. n'ubundi isaha n'isaha ari bugire, nta Oya. kibazo Umugabo cyari gihari. washatse. Umugabo Uzareba abagabo Umva mbere. binjira mu maroje, abenshi usanga bambaye impeta. Hari Hari urabona yambaye. Iyo tubigeraho turayizanye. Hari urabona yambaye. Bari babona umugore yagiye muri Nge ko ntarajyayo, ndi umusore. Nta mugore wagiye muri loji. Ujya ufite aho ujya. Kamanzi, Kamanzi, Imanzi original. Oya, rwose kuvuga ngo nta mugore wagiye muri loji, abo bajyanayo ni aba Ni abaki, ni abaki? Ni abakobwa. Yego ye. Nta mugore washatse Nimwe ushyira bajyana. Wapi? Nimwe bajyana. Bande? Ushobora kuvuga ko abagore badaca inyuma. Ntabwo abagore tujya duca inyuma. Duca imbere. Mana yanjye we. Duca imbere. Jewe Duca imbere. nge ubu se nguhe urugero rw'abo nzi. Uyu nguyu ko yatubwira ngo avugana na papa w'uyu. Oya. Abapapa. Reka nari mpari, ntabwo nari Abapapa. Ntabwo ari ntabwo nari mpari, twavuze abagabo Dore muri uko yavuze, rusange. yavuze ati Twavuze abagabo urumva muri rusange. oya, itonde mvuge, Reka bisubire itonde mu muvugire, Oya. bizana ibintu Oya. bizana ibintu bitari byo. Oya, reka Uyu mukobwa bivuge. Reka yambwiye ati byivugire. warese nkabivuga ko mbyibuka No. ariko Ese itonde bivuge. wowe imiyaga, reka bisubiremo. Ceceka, byivuge. Oya, Uvuge ibyo navuze wavuze. abagabo muri rusange. Yavuze nawe. abagabo muri Wavuze, rusange, hari wavuze abagabo ngo iki? bakuze. Ceceka, wavuze ngo iki? Eh? Abasore ngo iki? wapi? Navuze ngo abagabo barashurashura, sibyo rata? Kandi koko nibyo. Ngareba Abagabo iriya modoka ubiguye yaba baremanwe irari. Ese yabareba kuri Yari ari kwirebera ikiganiro, yari ari kureba ikiganiro. Arimo arareba ikibuno cyuriye. Eh, Nyashya, reka nkubwire. Ariko se Odera uno azanyura ku njyewe unanutse andebe, anyure ku yamurebe, anyure ku musazi avuge ati kiriya kisazi ni Aha, cyasaze, reka ngutere gifite ibibuno binini bimeze neza. Oya, reka mbahereze story. Ari umuntu w'umugabo. Ehe. Ntabwo ari ibyo kwishyiramo. Reka duhe Ibyo bintu story. byose tuvuga biraba. Ngo umuntu ahindukiye wenda ariko kureba ngo ufite nyashi niki, nyamara ahindukiye ariko Ariko kune Ariko kunegura, Kunegura. Kuko ntabwo Ujya- muri mu ushobora bitekerezo ushobora ahubwo kumuca mwebwe wambaye ijipo abakobwa ntoya, sibyo? Atabikunda wamuca agahita Kera nayo Akakunegura. Ariko ariko ikibazo ko bakwirukanka. Ikibazo, reba ikibazo cy'abakobwa, urumva? Ahubwo abakobwa kaba ko mwishyizemo ngo bakunde biki, iyo akunyuzeho akakureba ugira ngo nibyo ari kureba. Ni nkanjye, hari Aba baguhindukiriye aragukurikira akawusaba nimero. Akagusaba nimero. Yamaze kuzigusaba rero wagwira uriya ko atazi basabye kandi Katazi basabye kagiye, oya, katazi basabye. Obe igihe twagendaniye ni bangahe babasabye nimero? Kuki atavuye? Yego. Ni bangahe? Oya, ntawe twigeze tubona kwaka nimero. Hano haciye abagabo benshi, Benshi. ntawe urabasaba Benshi. nimero. Ntawe urabasaba nimero, bite? Ni uko mudaha, ni uko muhari. Niyo Nuko mpamvu duhari? Yego. Bari kugira ngo turi abagabo banyu. Ngiye kubahereza story rero. Reka Itayivuga. reka aha twe. Nose mwebwe njyana umugabo nzi ubwe yaciye ku musazi, ku musinzi wa wundi wanayumva wanayikorewe bya mfura mbi. Ku manywa y'ihanga aramutuka, ariko nijoro aramusanga ajya kubisorezaho. Ajya kumutamo. Bamusinze, aravuga ati noneho ku manywa yongeye kumuca, arambwira ati aramutuka kwa kundi ngasye ngo oye ngo ndinyarira, uranyirukana ku manywa ariko nijoro uzunkurura. Wabikuye hehe? Wari uhari? Yego, nari mpari. Yego ye. Noneho nibyo mvuga ngo Ni za tori z'imihanda. Yego, n'ubu byabereye ku muhanda w'iwacu. Ndabivuze. Hari no ku muhanda w'iwanyu. Akapa ka kangahe? Ubwo ni Akapa ka kangahe? amakuru ujya Vuga akapa ka kangahe. Akapa, oya, ntako mvuze, ndababishoboye. Menya ngo abagabo beza, abagabo n'abana beza baritonda. Turabazi, umutima wanyuze ukuri. Urumva kandi Uko twabyanzura, umutima wanyuze ahubwo mwebwe wenda, ahubwo ikintu ngiye cyo nemera, Ahubwo niwe ikintu cyo niwe nemera, muntu itonde gato. numvishije uvuga nawe wiyobewe ko nawe urabizi kugirira. Abagabo Jewe. mwe mwirare. Jewe ndabyemera, ariko ndigirira umuntu dukunda. Nese ushaka Ubu nkawe ntarari habe habe. Ntarari mugira. Njye ndabireba nkimagina ko ari ikibaro kirimo nta bintu nkumva ntari. Na ya baba we. We ntabwo uramureba, we ntabwo uramureba. Aba yambaye impamvu ituma mwiyumvamo. Ukamwifuza. Apana impamvu. Zihari kuko ujya kurunguruka bamaze kubona impamvu. None se reka mubaze. Ujya kuru Itonde, abajya kwishirishaho ibibuno babyishishaho kugira ngo Kugira ngo Bariya se Bagaragare Kugira ngo- neza, bagaragare. Ni nko kujya muri salon de coiffure ukiyogoshesha, Yeah. bagiye kugira Iyi si ibaye itabaho abahungu mwabishyiraho? Yego. Twabishyiraho. Cyangwa birebwe nande? Birebwe nande? Birebwe nande? Birebwe nande? Abasimbura hari ikindi. Noneho hari igihe umukobwa agera imbere y'umuhungu bagiye nko guca, akatangira nko gucana. kwinyonga, noneho umuhungu None- akareba atagendeye ku irari, ahubwo akareba ku Akavuga ati nka kariya kantu kari gutera Akagenda amasesemi. Akavuga ati nka kariya kari gutera ni sisiteme. Mu rugo iwanyu nta wundi muntu uhari watera make up? Kubera iki? Yego. Ntabwo bajya bazitera. Njya kwifotoza, ye, njya kwifotoza. Ugiye kwifotoza gupostinge nyine, gupostinga abahungu bakubone n'abagabo Mu bantu bakubone. bose, oya, mu bantu bose. Menya ngo Gute? ibyo mukora byose muba muri kutwiyereka. Oya. Iby'imbeba yakigira uko yaba ingana kose, niyo yaba ingana n'ikimasa, aba ari iy'ipusi. Oya. Ii. Tureke kuburana none, reka tuvuge ku kantu kabaho. Ari umukobwa n'umuhungu, ninde ubanza ku approaching undi imbere? Approaching undi imbere, man, nge Muri iki gihe abakobwa basigaye babanza amani. Gereka Byari kera, nkubwire. byari Gereka kera. nkubwire, hari n'igihe nge nshaka guhura n'umubebe, tugahuza wenda na deal z'akazi bisanzwe, tukiganira bisanzwe, nkikomereza nawe agakomeza, nta n'ikintu nifuje, nta na nimero nifuje kumwaka. Ariko nawe Ariko ukazabona ukabona yize nimero, arakuvugishije. Nese uwo muntu ninde mwaka? Nawe ni wowe waravugishije mbere, ni wowe Hari igihe twe waravugishije mbere. tutabavugisha. Azihiga gute? Ariko njyewe nge Nimero ntabwo zawe nshobora. ziba mu murima ahantu hari ahantu bagenda bakazitaba. Arazihinga. Aragenda Aho akazihiga ahandi. Ngira ahantu izo nimero araguhamagara. bazitoragura se, nanjye gutoragura. Ugasanga araguhamagaye bitewe n'uko yakubonye. Ariko hari n'igihe hari n'abakobwa basarira abahungu. Ubu ngubu kugeza hano ku mugoroba umaze guhura n'abahungu bangahe bakwatse? Ariko maze kubona abakobwa barenga 1000 barwaye indege. Ayiwe. Ehe, abakobwa nibo batwara indege. Muriyahura. Bangahe ubonye? Ayimana we. Wari wabona umuhungu watwaye indege? Biradusebya, biradusebya buriya. Murindira kurwara muriyahura. Baby, ikunda. Baradusebya. Bwira. Mwagarage abahungu. Reba wa wundi Mwagaye muriyahuye. Batwereke abahungu, batwereke abahungu. Reba wa wundi wiyahuye kwa Makuza, bamwitaga ngo ikirya wa mukobwa, uramwibuka? Si umukobwa. Umukobwa yarasase. Uyu ubwo yari afite Umuhungu ngo yaramwanze, ngo bigenda. ibindi bibazo bari bamuroze. Abahungu ntabwo biyahura. Yewe gawe. Reka, reka, reka. Niyo barabyakunze. Impamvu abahungu biyahura ni ya sombe muba mwabanje kubaha, hanyuma Iyo tubanze tukanga kureba izo nyashi zanyu, mwebwe muhita mujya kwiyahura, mukiheba. Mukiheba. Mukavuga ati ndihebye, birarangiye. Bitangiye ku mafaranga, muhita mutangira kwanga abakobwa muri abana. Mujya mu bisaza, mwamura mumaze gusaza mukagaruka he? Na iki Ngo bisaza mu bana bihe? bato. Ibi- Aha. None uzashaka kuzana iby'inkundo ari amafaranga? Iby'inkunda n'amafaranga ntabwo bihura. Aha. Ati ngwino sha, ati ngwino Yego. nemo, ati Abakobwa ngwino nemo, ati akundana ngwino n'akajagiso kari aho ngaho, akajya ku gisaza kikamutamo ibiceri, Ibiceri. akaza gutereta, akaza kuduteretesha twebwe tukiri bato. Abasore bakiri batoya akagukubita. Mbega ikintu muri abapfubuzi. Ibyo bintu nta kintu Oya. tubizi. Oya. Bavumbuye ibanga. Oya. Bavumbuye ibanga. Mubivuge neza muri Dore deal ya mbere yo gutsindira umukobwa w'iki gihe. Deal ya mbere ni iki? Kuba uzi kumakinga ashaka ko Wowe. ko wakoze biriya boro neza. Ibiki? Oya, oya. Wahize amafaranga wa kintu. Oya, hari igihe umukobwa aba agukunda. Tuzaba yafite. Erega hari n'uyafite urugo rwananiye. Yego. Hari n'afite urugo rwananiye, ariko hari umugore uba usanga afite ikigabo cy'igisinzi cyagoswe kirwa kimuhondagura, urumva? Njyaho. Ariko akavuga ati uriya mugabo ibintu ankorera nta wundi wabinkorera mwiza. Baba bafite ibisaza. Umugore yakubitwa kangahe ngo ni ukwera ngo Yego, uwo ni wowe, uwo ni wowe, uwo ni wowe. Ariko sha, ibyo byabagaho kera. Uretse kambazi. Kuri nibo bakubitwa. Soni. Kuri iyi nshuro, yego koma. Umva nkubwire. Reka meya ufite igisaza kiri gutereta muri Sha, ntacyo. None se niba oya hari icyo ufite? Kugira ngo Iyo yavuga hari igisaza kiri kugutera. Ntacyo. Ntacyo. Hari icyo ufite? Narashomye. Ntacyo, ariko None se ubwo muherayo muvuga yuko tugira irari, nta nabo mufite ababareba? Nuko natwe None se tutabiteza. ongera Niko ubabaze. turavugana. None se Bariya babarebaga.